mali fazi hemze. Yani bitirik kuva kweri bimbi zini. Hansi zini? Bimbi ni bichi. Ugamba sini kwa rutin. Ni akamu ni niri ngira shizi. Mugute wa kushi jere binu abantu baza bica abantu bamara abantu. Wiki? Ko bichi. Nangwa mwaje kuboha abantu. Yo tutagira magi magi ngo mitreze tuzicikamire kira cyo twaye kugifata. Ni bari baramaze se. Ngotanye ngewe rwose. Urabifutaniro kitunanire. Ngo wiki? Babohora. Babohora bafashe ku Rwanda ku nko gufata umugore ku ngufu warangiza ukanamuboha ariko uruje ibintu uvuga ucyo byitonye uyu mwenda urahuza birebera nk'ibyo urahuza uyu mwenda uratuma mpahabuka ngo ujye ute barabohoye ibintu mwa muririmba ni ibiki ko ese ntabwo ujye kuvuga ngo Rwanda est en prison aussi est ouvert ariko uruje ibintu ntabwo ari wabyumva ariko urabyumva ukuntu Rwanda nutagabanya amagambo dore nkubwire nkugira inama umuntu urwanya kwibohora ariko kukimwambo iburabizi uruje ariko aho nanone mba nivugira ngera kwa Rwanda witangira gusohora ibintu by'amapingu uruje ubu ntabwo nshobora kuvuga nono kuki uruje uruje ngabanya amagambo unuko meza kuvuga iburabizi iburabizi mwabigenje kuri damanye abana reka twivugire kwibohora utsore amapingu koko Yes. Mapingu. Igihugu mwaragitobye tugira gutya turakibohora nkanye mwaraboshye abantu none urumuraze ni ibintu byarererere. Wongereza ni ibintu byiki. Igihugu mwagifashe ku ngufu uko ni kukuri murangije muboha abantu. Uvuze ukuri wese muri gusohora mapingu. Wagabanyije ibyo bigambo byawe. Nyamara ntagari ibigambo kuki mwangu kuri mwazabwiye abanyarwanda impamvu mwangu uruje icyo urakizi uruje barakwiyeke ibigambo mwirwe muhuragura icyo urakizi kwabohoye u Rwanda mujye muceceka nibiba ngombwa tuzababoha mwese tubamane isubirize inkota mu rwubati bekane inkwere twabohoye u Rwanda shaho mwabeshya abantu ngo murabarokoye murangije murababoha kararyoshye uvuze wese mugasohora imbunda iba nk'imbunda ariko uruje usohoreyo uracyafite n'umuntu bahunga bakajya kwivugira kuvugira hanze uruje abantu bahunga igihugu uruje urabibonye ko impunzi zimaze kuba nyinshi nukomeza kuvota iyo urayize ariko ndayize uzabarese twamenye imbunda yanjye nayikumbuye kurasa imaze igihe itarasa abantu nkamwe ariko rero abanyarwanda imana irabakunda nyuma y'iyo mbunda hejuru yayo hari imana uruje ndambuye ibigambo byawe